Urubyiruko rurenga 350 ruturuka mu bihugu 54 bigize umuryango wa Commonwealth ruteraniye Kigali mu nama ibanziriza y'abakuru b'ibihugu by'uyu muryango, inama izwi nka CHOGM. Iyi nama y'urubyiruko ishingiye ku nsanganyamatsiko mu cyongereza yiswe Taking Charge of Our Future, ugenekereje mu Kinyarwanda bikabishatse kuvuga kwigenera ejo hazaza hacu. Umwe mu rubyiruko rwitabiriye iyi nama ni Vivens Uwizeyimana, akaba asobanura ingorane zituma urubyiruko rugorwa no kwigenera ejo hazaza harwo. Urebye ibintu turi kuganira muri iyi nama, turi kuganira ibintu bitandukanye, hari ibura ry'akazi mu rubyiruko rwacu, yaba ruri mu mijyi, yaba ruri mu byaro. Turi kuganira ibibazo nanone byo kutagira uburezi bwiza bufite ireme, turi kugira ibibazo mu buzima, turi no kugira ibibazo rimwe na rimwe mu mategeko. Hari amategeko aremera akabangamira udushya kuza, ugasanga uru rubyiruko wabonye igisubizo cyiza cyakorera igihugu cyacu runaka, ariko ugasanga iryo tegeko ntabwo rirajyaho kugira bigeho, ugasanga bigiye gufata igihugu umuro igihe kinini. Ukuriye urubyiruko rwo mu muryango wa Commonwealth, Kim Allen, avuga ko ari intambwe iri guterwa na za guverinoma mu kumva uruhare rw'urubyiruko mu byemezo by'ubuzima bw'ibihugu. Turishimira ko za guverinoma hari intambwe nziza zigenda zitera, ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye nabo hari ibyo bari kugenda bakora byiza mu gufasha urubyiruko mu byo rushoboye. Iyo myumvire niyo yatumye ibihugu byohereza urubyiruko muri iyi nama. Icyo dusaba nk'inama nkuru y'urubyiruko rwa Commonwealth nuko habaho ibiganiro hagakusanywa ibisubizo bizanwa n'urubyiruko hashingiwe ku mwihariko wa buri gihugu, urubyiruko rukagira uruhare mu gushakira umuti ibibazo bihari. Abayobozi mu nzego nkuru za leta batungwa agatoki mu kubangamira urubyiruko mu kugira uruhare rwo kugena ejo harwo hazaza. Minisitiri wungirije ushinzwe urubyiruko muri Uganda, Saranyira Abashyimateke, ati ntibikwiye ko abayobozi babyuka mu gitondo bagereka ku rubyiruko ibyo babatekerereje. Ni by'ukuri koko urubyiruko rukwiriye kugira uruhare mu byo dukora byose, atari byo kubyuka mu gitondo turi abayobozi ngo tuje kubagerekaho ibyo turi kubatekerereza. Abanyarubyiruko nabo bakwiriye kwicarana natwe bakatubwira ibitekerezo byabo, natwe tukababwira ibyacu, maze twakwicara ku mezi imwe tugakuramo ikintu cyadufasha kandi cyafasha n'abanyarubyiruko n'ejo hazaza bakazabonera. Abaturage bagize umuryango wa Commonwealth bagera kuri 2,000,000,000, 60% ni urubyiruko ruri munsi y'imyaka 30 y'amavuko. Ubuyobozi bw'uyu muryango buvuga ko yari impamvu nyamukuru bwihaye intego yo guha agaciro kanini urubyiruko. Jean Baptiste Micomyiza, Ijwi rya Amerika, i Kigali.